grace baramubishyiraga kuko yaza kuba bikora yari kumeraho kuko yari kugweraho guterera ko shua impamvu ya mbere na mukobwa mwiza akinaga muri AS Kigali IRANZI wumvaga bimeze bitugita ubusugi bwawe ahubwo numvaga biryoshye na muhungu mbona wancimisha muri u Rwanda kintu cyambabaje cyambere no umuntu nzi ko ari umustari biza amafaranga akayanyambura uwo muntu ego IRANZI J.Claude IRANZI J.Claude we are sawa back again. We are so happy kuba turi kumwe namwe rero tubashimira cyane iyi ni sawa sawa show nje muri kubana mukomeza kubana mu buzima bwa buri munsi ni MC Seti Londo Boy and Call Minzo Gejo ibintu na mahoro cyane reka rero tubahe ikaze tubashimire nitubana mu buzima bwa buri munsi utarakora subscribe ukora subscribe like comment and share ubashe gukurikira inkuru nyinshi zitandukanye reka rero dusuze inshuti zacu ziri hirya no hino abari muri Kongo ndizi yako mumeze neza cyane narabavonye bari abashuti ni sawa mukopoa abari mu gihugu cya Uganda mumeze neza cyane tunyarutse gatoya abari hirya ya Afrika mu Burayi Canada ndizi yako mumeze neza cyane Australia Belgium mu Bubiligi tugarutse Central Africa ingabo z'igihugu z'u Rwanda ndabasuje mwese cyane aho muri turabakunda cyane nizera kandi ko muzagaruka neza no mu gihugu amahoro musoje akazi ya Fande Eric ndize yako na umeze neza cyane besha na ba friend tubashuje iyi ni sawa sawa show deka dutangire duhe ikaze umutumirwa wacu deka duhe umutumirwa wacu ikaze ndakubona meze fresh ariko se ko mbona utishimye cyane nuko ikibazo cya covid right ni MC setire nkuko bisanzwe iyi ni sawa sawa show reka duhe umutumirwa wacu ikaze bimeze bite meze fresh ndabona ukeye cyane hari ukuntu imiteguro uburyo ngusanzi na hejuru muhanga ariko hano hano harakeye urumva ko hari n'akayaga keza uburyo nakeka ko ndigusanga imuhanga ntabwo nari nzi ko ushobora kuba wenda waje nayo imuhanga natubwira icyakuzanye ariko witeguye gutyo umeze fresh kandi twaje tunagutunguye ni mukanya gato nari ngiye gutaha naje muhanga muri family hari umushuti wanjye bareze muri family ubwo nawe yasaga umuvandimwe yarabyaye nibyo nari najemo okay banza rero wibwira abantu bagukurikiye kuri sawa sawa show hello everyone nitwumirwa Kevin abenshi banzi muri AS Kigali mu rugo ni Kigali hejuru hejuru I Kigali turi kumwe n'umurerwa Kevin ngira ngo muramuzi benshi cyane umukobwa wagaragaye mu bikorwa byinshi bitandukanye by'umupira w'amaguru muri AS Kigali ubu niwe turi kumwe nawe tumusanze imuhanga aho yagiye gusura famiye ye reka tugwaye ikaze rero kuri sawa sawa show mu Rwanda amakuru ufite nuko utaruhaherutse nago nari maherutse nari maze iminsi muri Kenya mu bintu bijyanye na n'ibintu byo gukora amasaro duseke maybe made in Rwanda ese muri AS Kigali nyuma yuko wenda wari warahagaritse umupira w'amaguru na before yuko covid iza ya nari narabyihoreye harashize imyaka nyine narabyihoreye naje kugira ikibazo cy'imvune mu ivi bisaba ngombwa ko mbireka imvune ituma utakomeza nyuma yo guhagarika umupira w'amaguru wahise werekeza mu kazi nyuma ya yanuza hari irindi soko numvishe ko acuruzagamo imyenda ya cagu ego hano mu biryogo naje nabyo kubireka mbona business nabonaga idatera imbere nk'uko mbyifuza mpitamo kwita njya mu bya made in Rwanda by'amasaro n'uduseke uravuga ati ngiye Kevin ndatwikira muri Kenya na bintu by'imikino so Kevin ahereye muri AS Kigali aramanutse avuyemo urumva udufaranga abonyemo atwerekeje muri Chagua Chagua avuyemo arabatirekanye muri Made in Rwanda ariko wagize igitekerezo cyiza kuko Made in Rwanda ni no guhesha ishema igihugu cyawe Kevin ubu ni muntu ki ahagaze gute ndabona umuteguro sinzi wenda kuri kamera baradufasha hasi ku gakweto mana yanjye ariko aya mapano ndi kuyabona cyane ku bakobwa ariko iya ndabona itandukanye n'iy'abandi kuko ay'abandi mbona ari ukuntu iyi ngiyi niyo ni sanglife nta kindi kintu kiriho aya ndabafiteho utuntu hano ku mifuka ariko iyi ngiyi ni sanglife
umva ko ari umuteguro uri hejuru uri hejuru nakwakaguriye muri Kenya cyane mu Rwanda muri Kenya muri Kenya Kevin tugarutse gato ya kuri AS Kigali hari ibintu byavuzwe cyane ku mutoza uriya mudamu watozaga ikipe ya AS Kigali nyina w'umuntu Marie Grace bamuvuga yuko ari akora ibijyanye n'ubutinganyi ku bana b'abakobwa bakinaga muri AS Kigali so nkawe wakinaga muri AS Kigali cy'umuzi wo niki niba atari banga Grace ngiye kintu narabyumvishije ibyo bintu ariko ikintu muziho nyina w'umuntu Grace baramubeshyeye rwose baramubeshyeye cyangwa byari ibyo none se hari umukobwa wagiye kumurega ura mukobwa bamwitaga amahirwe shati ego shati yase buriya ibintu byose yarimo kuvuga ya yaramubeshya hoya buriya bagiraga ngo babatume izina rye bariteshe agaciro Grace baramubeshyeraga kuko yaza kuba bikora yari kumeraho yari kugweraho guterera kwa shua impamvu ya mbere na mukobwa mwiza wakinaga muri AS Kigali nkanjye I'm sure nwo shadia ntago Grace yamwifuza kandi baranamubeshye pe najyaga nza no kureba match ariko nubundi urebye harukuru nyine tu twikomereza imbere gatoya tuvuye ku rugendo rwa AS Kigali urumva nyina w'umuntu ura mutoza wanyu tubwiye ko bitari byo uravuga ati yaza kuba ari byo yari kumera kuko waratwikaga naratwikaga ariko no kuva kera nago ugisa nago nyetsaza umaze kujyanga imyaka ingana imyaka n'imibare nani ubwo ari na ngombwa kuyiga ni myinshi ni nk'iki yo ni yego avukire mwe cyarapfuye tuvuye rero kuri AS Kigali tugarutse na mu buzima bwawe busanzwe amafaranga se yo gutangira iyo Made in Rwanda werekeza muri Kenya yaturutse niba atari ibanga ntago ari ibanga like ukundeba visage ntago nayabura nka gute se ntago wabura umuntu nakumeneramo muri make hari ukuntu sponsor nyine hari ukuntu bimeze babinkoreye muterankunga ako hari ukuntu abaterankunga muri bisi yasigaye nabo baza umwe ukabona aratwika ukabona araje atwikiye umwana runaka cyangwa umubebi runaka ako none undi ukabona araje amusubije inyuma mwice na life ariko uko biri kose ndizakomeza bimeze neza uragira uti ntako nabura ubushobozi mujyana muri Kenya umuterankunga yamenye yego ako se umuterankunga menamo buri yashingiye kuki ni umuntu twaje kuri Instagram muramenyana turamenyana abona post zanjye narambiye ati narabukunze arambaze washobora gukora iki ndayimubwira cyumva ko ari proposal ya Made in Rwanda mfite rwese ambwira ati ninza mu Rwanda tuzahura tubiganireho niko kwita meneramo no kuva abamennyemo ako se nk'urwo rugendo urumva gukora iyo Made in Rwanda no kwikora muri iki gihugu cyacu ntago biba byoroshye none wewe wayikoreye hanze washoye nkangahe niba atari amafaranga tukimenyana ageze mu Rwanda yamaye $1,000 mu gushora business mujya muri Kenya nk'ibihumbi bingana $1,000 ni $995,000 gutyo half million yego nanjye nari mfite ayandi ku ruhande witeganyirije yari compte block imyaka yari igeze nari nakoze compte block imyaka itatu nsanga rero izindi ebyiri ubwo zase zibishoto waw natundi yongeyemo nyuma yawe amatike byose transport yari iyi kugera muri Kenya na hoteli n'abagamo niba byishyura ariko uko umaze kwamenyera ubu ntago ariko ntago nyiri muri hoteli none se buriya Kevin nk'iy'umuterankunga amenyemo buriya agenderaho mbwiza uko we ikintu yashakaga ahubwo muri ino minsi nzakwemvita wedding day bizabimeze fresh none ni ukuva ariko nta kuntu yaba aramenye none se ok mufite wedding sibyo ubwo urumva mwajya gutegura ubukwe nta kuntu byari byifashe ibyo bintu nta nubwo njya bitekerezaho bivuze ngo nta nubwo ndaraba gahunda yo kuryama no ntabwo abikunda ako ntabwo ukiri iso ndiyo gute se usa ubibona wowe ntabwo bishoboka umukobwa usa nkawe kuba akiri iso bibaho sijye ni mu mutwe ndukureye ubusugi ni sijye ni mu mutwe nawe se ahantu kandi nyine nawe urabyumva se urabwira umwana
ariko se wenda tuvuge tugarutse wenda inyuma gatoya hari nk'abakobwa bavuga ngo iyo akiva mu busugi umukobwa akiva mu busugi ngo biramubangamira ngo arababara byadanje wenda nkaye nk'umukobwa icyo wamishurira n'iki harimo bamwe tubiganira bakabica ku ruhande ibyo bintu nibyo urababara ko ubugiye kuba undi muntu utarusanzwe uri uraribwa byadanje ya ariko se iyo nyuma yavuye mu busugi uramenyera biterwa warabamenyera yongeye ukabikorora menyera ariko n'abatongera nta urongera ukaba kwakundi akwenda twaganire mu kinyarwanda kandi urabona uri amuntu wawe n'umunyamahanga n'agakizi neza uhinda wambwira wese bwa mbere ukiva mu busugi bya bimeze umvaga bimeze nyine numvaga n'aba ndi muntu nari nsanzwe ndiwe kuko kugenda biranga ugatangira nyine kumera ukundi ku like wenda wowe watubwira ukiva mu busugi wumvaga bimeze bitugita ubusugi bwawe ahubwo numvaga biryoshye kuko wese mpamvu se nk'amasantere nateraga amakoroneri cyangwa amakufra nk'umusportifu mva ntabwo nigeze nanabimenya igihe byanabereye bivuze ngo umukobwa se w'umusportifu byakunda cyane kuri isugi ntabwo bishoboka byakubabaza cyane nk'uko umuntu utakinye football yamera we mbese hari ukuntu biba bimeze ukuntu uba warirekuye hano mu maguru ese wenda tugarutse tukiri aho ngaho gatoya nka mbere cyangwa se ubu ngubu uba wumva nk'umuhungu wagushimisha ari umuhungu waba umeze gute nta muhungu mbona wanshimisha muri uru Rwanda gute impamvu ya mbere uje abashaka kukurya ibyo wakoreye kukurya imitsi niko kurya iyo nta wuza ashora avuga ati ati bengurira akantu cyangwa oya we aba yumva ati bwo birthday za buri munsi za buri weekend abamva be nagize ikibazo ndarwaye nyohereza guspend amafaranga gutyo no ariko se hari nk'owe wiyumvishemo uvuga ati nanjye wenda kuri duke twanjye nanamuremera yaba ari nk'umuhungu waba umeze uti umuhungu Kevin kuko wamujya imbere akavuga ati uyu we naribe umuhungu wenda ufite body n'ama six pack buriya aba ama six pack ufite look nziza nyine niyo banakina afite ariko kandi mwajya navuga ati ndi kumwe nkanjye muri code shop nkanjye muri make none se wenda hari ukuntu bajya bavuga ngo hari abakobwa ngo birekura mu rukundo hari n'abatirekura ese buriya nko kuba sportif n'abatari abasportif buriya abasportif muri rekura cyane umusportif ntabwo apfa kumenya nimba gukunda ko mushobora guhurira nko muri stade akenshi na kenshi duhurira nko muri stade si urwanya kubwira umuntu muri stade byonyine nk'aho kandi twabagamo muri AS Kigali yego twageraga muri stade turi nk'abantu 20 kandi tuba mu nzima kandi nta muntu umwemere kuvugisha umuhungu shuwa tugenda tukicara ahantu twese turi kumwe ntabwo byari abakobwa gusa ya ubwo se ntabwo ari aho ngaho byagiye bivuga ngo uriya mutozanyu yarabateretaga oya nyine twabaga turi nko mu rugo waragiye nk'iwanyu wabavugisha ariko hari umutima baguri ku kazi ni condition y'akazi kujya ukagende neza mutajya kujya mu rukundo ufite match nk'ejo karakarana na Sheri ejo ugasanga utanze ikipe ubaze ukaba uyisubije wari umaze kumbwira ati ngiye nkunda umuko umutipe ufite body ati byibura abaye adafite body akaba byibura afite isura ku buryo mwatemberana n'ahantu ese kevi buriya nta kuntu umuntu ashobora kuba yarateruye pe umubona ariko ku isura ariko ku mubiri nta kigenda oya ibyo ntabwo byabura atanabizi wamwigisha gute ashobora kuba afite umubiri ariko umubiri nta kigenda oya ntabwo byakunaniranga nawe nk'umuntu afite umugore w'umusportif nkanjye ntabwo byamunanira za pompaje twakoze imigozi twasimbutse abdomino ayo makufura wazo umbwira ama penaliti mu bitego cyane ndetse nka buriya nk'amwe abasportif buriya hari posteri ishobora kuba yabananira mu gihe cye ntabwo bishoboka ni ukuvanga iyo ari yo yose tayari ni siporo turacyari kumwe na Kevin umukobwa ukiri muto wahoze akina muri AS Kigali hano turimo kuganira twanamusanze iwawe muhanga we yari agiye gusura abavandimwe yatuganirije kuri byinshi ariko turacyari kumwe nawe reka twegere imbere gato Kevin none se nko muri siporo nko ku muryango waba arabikomeye nko kurinde mfite musaza wanjye
bamwita muvungi fis flexi yakinaga muri atrako no muri mukura se nyuma yuwo nguwe nduvuga kare wa barabikomoyeho na wundi muntu wabarabikomoyeho kugira ngo ukunde uwo mupira nanone ari nige naje nshaka kubivamo ariko nani mfite umushito wange Iranzi Jean-Claude umushito yabi mu bwe buryo ya black friend sure bizengo is not boy's friend no ya yaga antwara mu modoka tugiye ko yakoraga kuri ferwa faperi natwe rero dukorera ko AS Kigali naje nyimara gutandukana nayo na ende equipe y'Imena nese njyamo yakoraga kuri Ferwafa urumva ko yanjyanaga ku kibuga ariko akomeza gutuma ukomeza kwirefera kuri sport nasugira atuma nkomeza kubikunda usugire Ernest nawe yari inshuti bisanzwe ariko inshuti bisanzwe tuvugana kuri telefone WhatsApp ibintu nk'ibyo mu chat on this time rero imigabo n'imigambi ufite icyo urimo guteganya nkawe umukobwa uravuga ati na continent nagize broke amafaranga kubona 2M nza kubona umushoramari ubicyo urimo kwiteganyaho n'iki kuri wowe ubu ngubu ikintu nshaka ni ukuva muri Kenya hano ndi mu friend wanjye w'umukobwa ukora Dubai twatumaze iminsi tuvugana ambwira ati wazaje ukabanza ugasura nkare ukuntu bimeze business twayivana Kenya twajyana Dubai byose nibyo urimo gutegura ako ubu naho ngaho muri Kenya n'abagabo buri abajya abagabo ntabwo bameze nabi kuko wenda bari kuri kamera ntibabibonye intambuko iki hari uburyo uteye mu kuntu wenda tunanyarutse akavura ndabona hano kameze ukuntu kashobora kuza kutubangamira hari uburyo uteye mu kuntu bitandukanye n'abandi buri nanjye ntabwo ngunda abakobwa banini cyane aba nyina abakira banjye benshi bara babagabo barakunda kumbwira ati ikintu tugukundira cyambere uzareba abakobwa benshi ni bavanuka ukava urugero vengana ukagera nyabugogo no gusanga arimo nk'abantu nka 300 babakobwa bambaye amasti barambwiye ati ikintu tugukundira byo bintu ntago bikozwe bivuga ngo n'icyo kintu cyambere bakunda yego akunaye nawe simbitekereza nibaza ati se sport iki no kwirukanka ibere habe no kuba ryamanuka nago bishoboka tugarutse inyuma gato ya wenda urabona uracyari umukobwa urumwe mu rubyiruko uracyari mutoya hari abakobwa bagenzi bawe bakiri mu rugendo ruri hasi bazahura n'izindi ngamba nyinshi ingorane nyinshi cyangwa ubuzima butandukanye nk'ubwagiye uhuramo nabwo inama wabanza guha abakobwa bakurikiye sawa sawa sho ni nk'iyihe inama nabaha ya mbere kudapfa guhubukira ibintu byose ubonye ukabanzwa making a sure ko ibyo bintu umuntu aguhaye atazagukenera indi prof indi nama ya kabiri gukoresha imbuga nkoranyambaga social media hari igihe mu Rwanda ubona umuntu ubona wakwemera wowe social media ikabigufashamo nk'umuranga nyine ubwo ikakubera umuranga nk'abakunzi ba Kevin hari abatari baguherutse hari ababuze amakontakti yawe nko ku mbuga nkoranyambaga IG yawe iki Facebook bagusanga hehe nimero ndi gukoresha ubundi mu Rwanda 07 78 94 57 07 78 94 57 jana na 57 ako hari ukuntu umuntu ashobora guhita afata avuga ati ariko Kevin njyewe biki n'ibiki umuntu akaba yakuzanaho ibiganiro ashaka ibyo ari byo byose nk'umuntu uba wifuza mwaganira ni nk'umuntu waba ufite icyo gitekereza umuntu ugwisha kuki mutera nkunga umeze ute umuntu ufite visage avenir nyine twagendana mu rugendo akumva mind mfite kambwira ati tubikomeze gutya ashaka yuko wenda umuha n'inyunganizi muri iyo business yawe yes mukamwagira ibyo mukavugana ariko hari akantu bavuze ati njye ikintu bankundira nuko najya nambara isuti yego kuri we ntabwo bijya bikubangamira ntabwo bimbangamira ntabwo nyikunda ariko se inyuma y'isuti yabura nta kandi kantu utajya wambara kuko umuntu atambaye isuti yabivuga ko hari akandi kantu kariko kaba ari ingenzi twari turi kumwe na Kevin n'umukobwa wahoze akina muri AS Kigali umukobwa mwiza cyane ngira ngo murimo kumubona tumaze kujyana nawe ikiganiro twaganiriye neza cyane
utarakora subscribe ukora subscribe like comment and share hari nk'akabazo kamwe ndashaka kubaza kamatsiko cyane bitewe n'ukuntu sa bitewe n'ukuntu kingana n'urwo rugendo wagiye ukora ngaho muri sport AS Kigali ibintu byinshi bitandukanye nk'ubu tuvugana umbwije ukuri guhera nko ku myaka 10 yawe kugera aya masaha turimo kuvugana yo magingaye umuntu akaba yakoramo filme kandi iri true stories iyo filme irangiye wayikuzanira wakica ukarebana n'ababyeyi ba oya kubera terwa hari nk'uduce gwena nko ku myaka 10 kugera kuri 15 twabirebana ko no kubera iki ari mpamvu ri private bivuze ngo arahantu Mary ashaka kurebera guhera ku myaka 10 akajya muri 15 ati yego umwana wanjye yego mwana wanjye noneho kuzamura 16 yavuga nagariwe bivuze ngo ari ibintu twese tujya tugira biba birango ikeneye ariko se byibura ushobora wenda mushaka kurebana ku myaka 10 kujya ku myaka 15 ako kujya kuri 16 byibura kuri 19 nabwo mukarebana nyine yaje babaramo gake ariko gute se kandi wabaguri mu mupira w'amaguru nabanga muri mo ariko hari nyine ubuzima rye buhinduka ukuntu urabona ati rero ntago byashoboka ati umubyeyi ati karekarekana ntago nabyemera ko tubirebana ese ubu ngo ufite ibiro bingana 60 60 urabyibushye cyane ndakoga amazi ameze ati ari hot ashyushye ayakazuya mugaki se nk'iyo uryamye buriya ukunda kuryama bambaye iki hari abakobwa benshi baryama bambaye bitandukanye hari ukunda kuryama yambaye nk'uko yavutse hari ukunda kuryama yambaye akarube denwe ni hari akarube denwe hari abakunda kuryama yambaye ubushot ukuntu ubwo njye nkunda kurara nambaye udushot wajya kubyo kugiye mu kwibrosa ufite benoari mu nzu uyishyiramo gasoka kubanza yesu penywane uko nk'ubu wenda kuva ukiri mutoya ni nk'akayikantu kakubayeho udashobora kwibagirwa agakuryo waba warakoze keza cyangwa se ni nk'umuntu ki waba warakubabaje ikintu wumva kitakuva mu bwonko guhera icyo gihe paka n'ubu paka uvuye muri ubu buzima tuba turimo ikintu cyambabaje cya mbere no umuntu nenswa ari umustari nkamuguriza amafaranga akayanyambura uwo muntu ego yari nkangayo amafaranga yarambwiye ngo naramuvuga izina kuko ni ibintu nyine byabagiye namusuhuza ariko aniseke Iranzi Jean-Claude Iranzi Jean-Claude icyo gihe wamugurije amafaranga ego yarambwiye ngo APR imaze iminsi itabahemba ngiye mashami vincent aracyitoza ati nimuguriza amafaranga ndabyibuka icyo gihe namushiriye iwabo hepfo yo kuri fawe ku gisozi ndahabona yari nkanga ayo mafaranga yari menshi ntabwo ushobora kuvuga umubare ntabwo ari ngombwa umubare ariko amenye ko byambabaje ariko ubu ngubu aramutse yafashe akayazana wayemera kuko namwandikiye no kuri facebook ibaza imyaka ishize mashami vincent agitoza APR ira uzamuzaniye ayo mafaranga yazihangana yanga ariko disi ahige wasanga wenda atabyibuka arabizi twagiye dura no ku kibuga atarakora n'ubukwe akagumya mbeshya gusa yagiye gukora ubukwe aya mafaranga nayo afite ayandimo ubwo ni ko akunda abasitari bashaka kwambura abasitari rero ako kantu bakatubabariyemo ni nk'akayi kantu tugarutse inyuma ya Iranzi J.Claude urava ati namugurije amafaranga ntiyayanyishyura wenda nko ku ishuri ukiri muto ni nk'akayi kantu waba warakoze nk'ubu njye hari akantu njya nibuka nkiri mutoya kera ndabyibuka mu rugo twe turimo kurya papa atangiye gusenga njye ntangira kwataka ibiryo bakiri gusenga ako kantu barankubise dusoje abashyitsi batashye ariko we ni nk'akayi kantu ujya wibuka ukavuga ati kabisa kera nkiri muto akantu nanjye nibuka nigeze kujya kuzerera n'igicuru wanjye yarankaniraga cyane inje ndamucunga ari kuri saro nyura mu gikari nitsimba munsi intebe kandi nagiyemo ari kundeba njye sinabimenye njya kubona mbona ankuru yakagura nsohoyemo kubona ati nkora amafuti
Yonisi nyamubyibagirwa. Abara gukubura. Ako anze kumbwira ayo mafaranga uko yangana. Oya rimenye. Nk'ibumi 300. Bisa nabyo. Bisa nabyo. Akandi kandi ubwo kanshimishije. Aka yes. Numvaga ndu mwana numvaga ari charitardi atoza amavubi anda 17. None tugiye muri camp ahantu ibutare. Ni mu kigo cy'abapadiri. Muri nahani butare mu mamansera twa. Yego. Arangije nibwo bwa mbere nimbonye ari charitardi mu maso yanjye. Numva nyine nange mu umustari kandi nyiri umwana ari ubwa mbere. Wari ufite imyaka 16 biragushimisha byatanzwe cyane. Yego. Ngira ngo umaze wenda kutubwira ikintu cyakubabaje, ikintu cyagushimisha, akantu wiyibukaho ukiri umwana. Kevin, ndizera rero ko ari mu biganiro by'ubutaha kandi wakoze kuduha umwanya. Imana wenda ikomeze itugwere umugisha n'uyu mwanya waduhaye kandi kugaragire no muri izo ngamba urimo nk'umukobwa nkaho ukiri muto wihaye kubakora izo business. Thank you. Okay, thank you.